muraho neza nizere ko mumeze neza nitwa Simeon Stizo muhumuza ikaze kuri urubuga rwacu rwa YouTube One Nation Radio hari kuwa mbere tariki 12 ukwakira 2020 ubwo inama y'abaminisitiri yateranaga igafata imyanzuro irimo uwo guhinga mu Rwanda ikimera cyitwa cannabis mu ndimi z'amahanga kikaba ari urumogi mu Kinyarwanda benshi mu rubyiruko bo baruhinduriye amazina hari abarwita ikibaba umuti ikintu ako ku mugongo w'ingona n'ayandi mazina menshi atandukanye itabi ryo regari umenye ko ari geri tujyana mu iterambere bitewe n'impamvu gute nk'ubu kenshi na kenshi usanga nk'indwara zitandukanye hari abo zidafata ugasanga twebwe twirira ibiryo gusa zaratwishe inda zaratumbye kabisa ntago birabe nari byiza itabi riravura ni umuti ukomeye cyane uravuga iriye zintore ipromiye iri he washishi washishi eh hariya washishi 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 ni cyatsi cyameze ku mugongo w'ingona ni ibintu bitagarutsweho rumwe ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu biganiro bwite by'abantu batandukanye bari bamaze kumva icyo cyemezo impaka zabaye nyinshi bamwe bibaza uburyo kibizakorwamo ku buryo rutazagera mu baturage bityo ngo bari basanzwe barumwa bihishe noneho barutumure ku mugaragaro abandi bibazaga niba ibi bitazatuma bari barafungiwe kuba barafashwe barumwa cyangwa se barucuruza baba batagiye gufungurwa yewe impaka zabaye nyinshi ariko hatangazwa ko urugiye kujya ruhingwa mu Rwanda ruzajya ruba rurwo koherezwa mu mahanga kugira ngo inganda zaho zirukoremo imiti izanwa mu Rwanda kuvura abafite ibibazo byo mu mutwe n'abafite uburibwe bukabije uyu munsi turarebera hamwe uburyo ki umuntu unyoye urumogi arutumuye bisanzwe ashobora kurusinda benshi mu rubyiruko bo bakoresha imvugo yo kujya hayi gucuma kuyoyoma ndetse n'izindi mvugo nk'izo ngizo so ariko nubwo numva byishimiye ntabwo ari buri munyarwanda wese bemere kuruhinga nyene nkuko babitubwiye twege badusiga amavuta batubwira ngo baranze twe dukoresha umugi kizibaza ko leta yadukomorera ako kazi twege baranze tukaba ariko duhinga tukavana mu buzima natwe kuko uko bitwa twarakubiswe barafunzwe n'ubu nabandi bacafungwa ariko ubu ni byiza ko babonye ko harimo umusaruro urumva ni nka kafe kandi sumbya kafe ikaze busanzwe uretse kuruhinga nabyo bitaratangira ariko ubundi urumogi mu Rwanda ni kiyo byabwenge ntirwemewe ndetse n'urufatanywe yaba runwa cyangwa rucuruza ahanishwa igifungo gishobora kugera ku myaka 3 ni kimwe mu biyobyabwenge abantu bahora baburirwa kwirinda kuko cyangiza umubiri n'ubwonko bw'ababinywa gusa iyi mvugo siko bose bayemera kuko hari abarufata nka Bob Marley wavugaga ko ntacyo rutwaye ahubwo ku kibi ari ugucuruza imbunda kandi kurwemera aba ari umurast ati ni igihingwa ni ingenzi kuri buri kimwe cyose selling is something that you crave but you check it in your sense and say herb is a plant yes I'm a ganja planta call me the ganja farmer Nibyo koko ni cyatsi nk'ibindi yewe kinagaragarira amaso mu buryo budashamaje ku buryo umuntu yatekereza ko gishobora guhindura ibyiyumviro gusa ni karundura kuko kirangiza imitekerereze n'imigirire bya muntu agasa nk'uwabaye mushya akiyibagirwa agakora ibihabanye n'uko azwi n'ibindi bitandukanye biragoye kubyumva kuri bamwe kuvuga ko umuntu yajya gushakira umunezero imbaraga ndetse n'ubundi bushobozi adasanzwe yifitemo mu byatsi gusa abigeze kunywa kuri aka gatabi ariko biturumogi bahamya ko barunywa aricyo bagambiriye ariko se ubundi ni guturumogi rushobora gushyira umuntu mu bizunga ari byo bya bindi benshi mu rubyiruko nakubwiye bakoresha imvugo yo kuvuga ngo ni ukujya hayi ni gute umuntu ashobora kujya hayi yanywera umugi abahanga mu by'ubuzima basobanura ko umuntu wanyoye urumogi ababona ibimukikije mu buryo bwe bwihariye kandi butangaje
bitandukanye n'uko bimugaragarira mu buzima busanzwe. Mu Rumogi habamo ibinyabutabire bigera ku 140, ikitwa tetrahydrocannabinol. Iki ni cyo kigira uruhare rukomeye mu guhindura imigirire, imyitwarire, ubuzima bwo mu mutwe n'imitekerereze by'uwanyoye Urumogi akumva ari mu bicu koko. Ikigo cy'Abanyamerika gifasha mu bushakashatsi ku mikoreshereze y'imiti n'ingaruka zayo, NIDA, kivuga ko iyi tetrahydrocannabinol igera mu muntu igakora neza nk'aho ari ikinyabutabire karemano mu mubiri we. Cyangiza uturemangingo dusohora imisemburo, imenyesha ko tetrahydrocannabinol yinjiye mu mubiri ari two mu Cyongereza bita cannabinoid receptors, utu twiganje mu bice by'ubwonko, igice gifitanye isano n'imitekerereze, kubika amakuru, kwizihirwa, guhuza ibintu ndetse no kubara. Icyo kigo cyemeza ko icyo kinyabutabire cyongerera ubushobozi ibyo bice by'ubwonko, ibintu bigira ingaruka ku mitekerereze, ibyishimo, uguhuza ibintu, kugira gahunda ihamye, gukoresha ingingo z'umubiri ndetse n'ibyiyumviro no kubara amasaha by'uwanyoye Urumogi. Umwarimu mu ishuri ry'ubuvuzi muri kaminuza ya California, Daniel Piomelli, asobanura ko iyo umuntu ahumetse umwuka w'urumogi cyangwa akarutumura, tetrahydrocannabinol ijya mu bihaha bye maze igahita yerekeza mu maraso. Icyo kinyabitabire ngo iyo kimaze kugera mu maraso bitwara igihe gito kitarenze iminota 20, maze umuntu agatangira kubona no kumva ibitandukanye n'ibihari mu by'ukuri. Kuba ibizengurutse umuntu n'ibiharimo ndetse n'intekerezo ze bisa byose n'ibitangaza n'icyo abanywa urumogi bita hayi, nk'uko abashakashatsi batandukanye babisobanura. Ku rundi ruhande ariko batanga umuburo ko nubwo iyo tetrahydrocannabinol ibageza kuri izo hayi, ibagiraho ingaruka mbi zirimo uburwayi bw'umutima, umunaniro w'ubwonko ndetse ikaba yanakwangiriza umwana uri mu nda mu gihe umutwite yanyoye urumogi. Nta gice na kimwe cy'umubiri urumogi rutagiraho ingaruka, uhereye ku bwonko ukagera ku magufa yo mu maguru, nk'aho umuntu urunywa abashobora no kurwara ibibyimba bishobora kuvamo kanseri, umubiri we ugatakaza ubudahangarwa bw'indwara zitandukanye, agatangira kujyaruka cyane, akarwara ibihaha, inkorora idashira ndetse n'ubundi burwayi burimo ubwo mu mutwe nk'umuhangayiko, umutima we ugatangira gutera cyane n'ibindi. Ikindi kandi ubushakashatsi bwavuze ko urumogi rushobora gutera ikibazo cy'umutima by'umwihariko ariko mu isaha imwe umaze kurufata. Mu nkuru yanditswe na BBC mu kwezi kwa munani hari ku itariki 28, yavuze ko ubushakashatsi bwakozwe n'abaganga batandukanye mpuzamahanga kandi bwerekanye ko kunywa urumogi kuba ari munsi y'imyaka 18 ngo bibatera kugira ubwenge buke. Kugira ngo bakore ubwo bushakashatsi ku bantu banywa urumogi, abo bashakashatsi mpuzamahanga ngo bakurikiranye ubuzima bw'abantu bagera ku 1000 mu gihe kirenga imyaka 20 mu mujyi wa Dunedin mu gihugu cya Nouvelle-Zélande. Batangiye ngo kubakurikirana ari abana, nta n'umwe ngo ari wagatangira kunywa urumogi, hanyuma baguma babakurikirana kugeza bagize imyaka 38. Hano nyumve neza nongere misubiremo kugira ngo usobanukirwe, ngo batangiye kubakurikirana nta n'umwe uranywa urumogi bakiri bato cyane. Gusa nk'uko ubyumva, bamwe muri bo kugeza ku myaka 38 harimo abari bararunyoye, hari n'abari batararunywa. Muri ubwo bushakashatsi ngo baje no kureba n'ibindi bintu nk'inzoga n'itabi uburyo abo bantu babifatagamo ndetse n'ubundi bwoko bw'ibiyobyabwenge, bareba imyaka bamaze mu ishuri, baza gusanga bagumye banywa urumogi cyane, urugero mfatiro rw'ubwenge bwabo rwaragabanutse. Uko barunyoye cyane niko n'urugero fatiro rw'ubwenge bwabo basanze rwaragabanutse cyane. Inkurikizi kandi ngo ni nini cyane ku batangiye kurunywa bakiri bato. Ikindi kandi kureka kunywa cyangwa kugabanya urumogi ngo ntibituma umuntu asubira kugira urugero fatizo rw'ubwenge yatakaje. Abashakashatsi bavuga kandi ko inkurikizi ziba nyinshi cyane mu myaka y'ubusore, kuko ariho ubwonko buba burimo buhinduka cyane. Ibyo ariko kubigendanye n'ubwenge, nanone urumogi buriya ngo rugira ingaruka mbi ku bijyanye n'imikurire y'umubiri w'umuntu. Dr Syed Shakir Raza wo muri kaminuza y'ubuhinzi imwe yo muri Pakistan
ari nawe wayoboye ikipe y'abashakashatsi bakoze ubu bushakashatsi kuri iki kiyobyabwenge yavuze ko ngo urumogi rutera umubiri kuvura imisemburo yongera imikurire y'ubugabo ariko ngo rukagabanya imisemburo ituma umubiri ukura. Aba bashakashatsi biga kuri iki kiyobyabwenge bibanze kukureba itandukaniro ry'ivuburwa ry'imisemburo yongera ubugabo ndetse n'imisemburo itera gukura mu maraso maze babukorera ku bahungu 220 batanywa iki kiyobyabwenge ndetse n'abandi 217 bokamwe nacyo. Imisemburo yongera ubugabo nka testosterone n'umusemburo utuma hakorwa intanga uzwi nka luteinizing hormone basanze ivuburwa ku kigero cyo hejuru ku bantu banywa iki kiyobyabwenge kurenza batakinywa ndetse kuri aba bantu imisemburo itera umubiri gukura yo ibiri hasi cyane. Ikindi cyagaragaye kuri aba bantu bakorewe ubushakashatsi ngo nubwo ku bantu batanywa iki kiyobyabwenge byagaragaye ko barusha bo cyokamye ibiro 4 nibura ndetse na santimetero nibura 11 ku kigero cy'imyaka 20. Ngibyo bimwe mu bigendanye n'urumogi ndetse na zimwe mu ngaruka zarwo. Tubashimiye kuba mukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Niba utarakora subscribe wadutera inkunga ukayikora ndetse ugakanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu buri uko bigeze hano kuri iyi channel. Mugire amahoro naho ubutaha.